Mukobwa wanjye aba we cyane duhaka kanone none nakazaniye burundi ujya kowe pu ikibazo ryo mwihorere mweresha ahese ubundi umusize ubu ngubu arabona ibintu byose ari sawa ari he baba umusize chéri wanjye uze koza amasahane. None se ubiye kure kuyu ukaza nk'ungana gutyo wumva nta kibazo afite kandi ubone duhora azambwira ngo mfite ibibazo nimba wimbwiza ukuri uri umukobwa wanjye ariko we nta kibazo mwe wicaze ku gatebe reka mubwize ukuri noneho ntabwo nanjye nasinze ariko si cyane nako sinyatsinda urabizi wowe uri imfura yanjye na se bagomba kugenda ugomba no gusa turanyuka akazi kisa fresh. Songa libala. Oh yeah. Songa libala. Oh yeah. Ngewe mwanjye wamuzanye mu kabari nta soni ufite. Ariko mana yanjye. Reba umwana wanjye wamuzanye mu kabari. Gutufata umwana w'uruhinja ukamuzana mu kabari. Izi nzoga zose uri kunywa nta soni ufite ngo ngubu. Aho kuvuga ngo reka unyohereze, aho kugira ngo amafaranga uri gutanga muri aka kabari uri kuza kuramo zino nzoga uri kwirohamo zirakumarira iki? Wakayafasha ukayampereza nkaguramo ifu y'igikoma y'umwana. Azanywe ejo n'ejo bundi. Ariko uri kuza kumushukisha ji ya 500 nta soni ufite ngo ngubu. Kandi icanganye nanjye utumize nanjye ngo n'akabenzi bari kugurira nyiramana cyangwa se nyiratsibura nanjye umpeba shaka. Tumizanye nanjye nigeze. Aho kabenzi ntarye cyangwa kugusha kumusirye n'izo byeri nanjye nsome. Nanjye numva uko izo ndaya zawe za nyiratsibura na Marita n'abandi bose iyo bari kuryaho nanjye nijyeho na nawe. Gira vuba se ko mbona utangiye kwirebesha gutya nibyo bisu byawe. Igihe uba wahereye ubwo nubwo uzi kure mukuri barabaye intebe yo kwicara mukayihagararaho nta n'isoni ibyo byose se nigeze mbigwera ubu hano urabona ko ari kwa Baruma byose ibi ni ubusa yego nawe nagoye icyoro uri komike wese wamakiye icyororo wanyegera umugabo mu kintu uvuze uhagazeho uri umugabo nanjye ibi byose byamenagurika bandore icyo uba wahereye muri bwe rero reba agenda uwo mugabo mu rugo rwawe reba ugomba kwicara ahantu ukareba umwana wa kazi kwatsi yizanye ko mwari muri kumwe wamwohereje uranywa iki icyo ushaka ndafata icyo habe hari ubwo abagore mumenyerewe mu gikoni nakubeshye ntabwo nzakomeza kurya ibirayi ibijumba ibirayi se niba ari n'iyo myumbati ntabwo wayirya ukarya rero numva ubaye mugabo mbaye mugabo se amazi yo ntabwo yarenza ku biryo ukaryama cyangwa kuri voka teri se umuntu umugore umwari mwiza muzima agomba kunywa amazi akaryama aho barakubwira ngo amazi ashyushye uri kuzana ibindi bibazo byawe uraza kumbagara hejuru mu kabari abandi bagore ni guke babayeho nta n'isoni uragura ntawe ugura n'igendera yego warasutse amarazi warasutse bike ukabwira umugore gira kuba iyo udashaka kunyubaha nyoka wabuze aragwaza uwo yagomba kubivuga ubwo mbaje kuwungabyiza mugeze afata ikivide nyo kugira. Mu rugo hariya amata, hariya amazi. Wavomye se? Wishyura inzu. Mbona wewe. Ubundi ibyanjye na nyiri inzu ubizana gute hagati yanjye nawe? Ubwizanye ukuri. Mbona wewe. Wowe nanjye umwana wanjye ntakureba. Songa libala. Umwana isonga urayimenya. Iki kintu nicyo nakubwiza ukuri njyewe. Ceceka aho ngaho. N'ikindi gihe ndakwiya. Ni umukobwa wanjye ndabonye. Dore ko uriya n'ikindi gihe. Nubwo ubona umutunze si umukobwa wawe. Ni uwanjye. Uramutunze si n'icyo uba wabuze. Muri make. Genda umenye ibyawe, umenye impanuro zawe, genda umwana wanjye utureke. Izi nzoga ntabwo bazimera ubuntu, kandi nta kintu babuze mu rugo. Jya ufata umwana umurinde, abo uwawe. Uwanjye n'ubundi. Bareba agatupa. Naheza isi. Ariko reka kandi ikora agiye kunywa icupa hanze. Mbona wewe. Songa libala. Oboye. Nyara w'umugore ikansuzugura bigeze n'ikindi gihe bw'akazi w'umugore ijya ikamenyera byitwa ngo ni kapagena arayikora anesheje umutwe ekeza nuko afite umwana n'ubundi baba we bebero ntabwo nzabyumva azace iyo ciye ibyo nuko bigenda se ibyo ni ibiki nabyo byo kujya tunywera mu kabari kadafite bounce. Ubundi umugabo wo kuza gusuzugurwa mu kabari ngo nishyuye ayanjye ubu se ni imboko hano baraza kunyishyuza nta n'isoni bafite baze batonoye amazi ngo njyewe abonana n'uri bunyishyuze. Songa libala. Oboye. Wamuretse mani ubwo wamuretse ubwo wamuretse. Ase nk'ubwo wamuretse n'ubwo uramushaka. Songa libala. Oboye. Mbona wewe. Songa libala. Oboye. Nk'ubwo wamuretse nk'ubwo uramushaka yicarike. Songa libala. Oboye.